Umva aka kantu, ese waba warigeze byibuze utekereza inshuro imwe kuba yakoresha telefone na interineti yawe ibintu bigira akamaro ku buzima bwawe? Byibuze bigerageze nonaha usure website ya jbforexonline.com. Nizere ko mumeze neza cyane. Mwe mutunze telefone n'amalaptop mbazaniye ubutumwa bwiza bubafasha mu kuba byabaha umusaruro. Uti bimeze bite rero? Nkuko mubibona rero muri laptop yanjye ndi gukora ibijyanye na online forex trading. Ikiza kibi rero ushobora kubikora bibereye mu kazi cyangwa ugahitamo kubikora byonyine ubundi ukibonera amafaranga. Abenshi barabyibaza bati se byakunda? Birakunda neza cyane. Hari ikintu ngiye kugusaba kubera yuko kugira ngo ukore ibi bintu bya online forex trading no kuba ubifiteho ubumenyi. Kubigiraho ubumenyi bituma ubikora neza cyane. Muzaniye website iza gutuma ubona amakuru yose ukabigiraho ubumenyi bikagufasha kubikora neza. Uti website ni yiherejwe ni gbforexonline.com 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 www.gbforexonline.com gbforex online gbforexonline.com gbforex online. Muraho neza cyane, turongeye turabasuje. Iyi ni JB Forex Online nk'uko bisanzwe muri Did You Know. Ndumva bamaze kubimenyera buri 2 weeks. Ndumva utajya turenza, dusigaye tubategura ikintu kimwe cyangwa ikindi cyagira icyo kibafasha mu gusobanukirwa neza ibijyanye na global financial market, by'umwihariko ibijyanye na online forex trading. Twagiye tugera kuri segment uvuga ku bintu bya crypto, tubasobanurira ibijyanye na Binance, bitandukanye na Binance US, tubasobanurira ibijyanye n'ababroker mu Rwanda, uburyo byabaye ibibazo ko bibaye byiza wakoresha HFM. HFM niwe mu broker ubu uri gutanga serivisi nziza, tugendeye ku bandi bari popular batanga serivisi mu Rwanda, twabivuzeho nabyo muri video. So ntekereza ko hari ibintu byinshi tugenda tubafasha gusobanukirwa, ariko mutari musanzwe musobanukiwe kuri GB Forex Online. Aribyo twanavuze tuzaturanyuza kuri iyi YouTube channel cyane. So ni ukuvuga ngo ntatinze uyu munsi dushaka kugira ngo tuvugane ku kintu abantu nanone bagenda bibaza batari ku bundi ibijyanye na global financial market cyangwa se ibijyanye na online forex trading. Ni ibihe bihugu cyangwa se dominance nini iherereye mu ruhe ruhande? Ese twebwe muri Afurika bihagaze gute? Rero ubundi icyo dushaka kubabwiraho ni ibijyanye na fund iri mu bijyanye na global financial market n'ibihugu biri imbere muri iyo fund, no kugira abatrader benshi bari engaged cyangwa se bari ibyo bihugu twabiclassifyinze tugendeye ku buremere bw'uburyo ifaranga rikoreshwa muri ibyo bihugu ricuruzwa cyane mu bijyanye na online forex trading. Twaje gusanga mu bushakashatsi twakoze nuko global financial websites agenda abivugaho cyangwa se abitangaza, igihugu cya mbere gifite abatrader benshi kinagira fund nini mu bijyanye na global financial market ni igihugu cya USA. USA nicyo gihugu ubundi cya mbere bitewe na dominance y'idolari. Kuvuga ngo bigaragara ko muri fund gikoreshwa cyangwa se a daily transaction akorwa mu currency arimo idolari agize 2 trillions per day. Simumve trillion ngo yagiranye na miliyoni, ngo yagiranye na billion. 2 trillion kuko twaje gusanga muri global financial market habamo circulation y'amafaranga arenze trillion 7 ku munsi. So kuvuga ngo kuri ku currency ariho idolari yonyine abashobora kuba ari gupima arenga trillion 2 buri munsi. Igihugu cya kabiri ni igihugu cy'Ubwongereza kubera ko bakoreshwamo ama pound n'amayero ku ruhande rumwe. Nayo ubucuruzi bwabo cyangwa se ubugendeye ku mubare w'abantu bari engaged muri forex trading
bari ku mwanya wa kabiri bapima arenga tiriyoni na biliyoni 300 y'idolari aba circulated buri munsi. Ku mwanya wa gatatu tiriyoni zabo ni nyinshi ariko ni ibihugu byinshi bitandukanye. Ku mwanya wa gatatu harimo European Union cyangwa se ibihugu birimo Ubudage, birimo Ufaransa, birimo za Belgique, ibihugu byose biri muri European Union. Ni ukuvanga amafaranga yabo ari circulated muri global financial market ni 2.3 cyangwa se tiriyoni 2 na biliyoni 300 buri munsi z'idolari zica muri financial market cyangwa se aba exchanged muri forex trading. Binajyanye n'umubare w'abatrader babo ni nako ba listings nabyo bihugu nabyo ko bigenda bigira umubare w'abatrader benshi. Ku mwanya wa gatatu haza cyangwa se wa kane, ndumva wa kane haza ibihugu birimo mu Buyapani muri Tokyo, murabizi ku cyo bita muri Asian session. Aho ntago araba menshi cyane ariko nabo bari hejuru kuko bari muri biliyoni 500 z'idolari ziri circulating kuri currency yabo ya GPY. Cyane cyane n'ibindi bihugu byinshi bibarizwa muri Aziya bikunda gukoresha iyo session cyane. Bigaragara ko biliyoni zigera muri 500 z'idolari ziba exchanged buri munsi muri Asian session cyangwa se by'umwihariko ku mafaranga ya yen. Kuri gatanu haza Australian, ni ukuvuga ngo abantu bakunda gutradinga Audi cyangwa se Australian dollar. Kuvuga ngo naryo ubukungu buryubakiyeho buba exchanged buri munsi kugera muri biliyoni 300 z'idolari buri munsi. Ku mwanya wa gatandatu mu bihugu bya mbere bikomeye ku isi mu kuba engaged muri forex trading, yaba ku mubare w'abatrader yaba ku mubare wa fund, ni igihugu cya Swiss. Swiss ifitemo biliyoni zigera kuri 200 z'idolari zicamo buri munsi zinyuze mu Maswisi. So ni ukuvuga ngo ibyo ni byo bihugu bya mbere bifite amafaranga akomeye aba exchanged muri global financial market. Ariko tutirengagije nande, harimo amanya Mexique, harimo amanya Singapore, harimo amanya South Africa, Maland, ariko agira dominance nini nayo ngayo tuvuzeho. Kuvuga ngo niyo byibuze abasha kuba yagira influence cyangwa se wa trading currency irimo iryo faranga, ukamenya ko trading currency ifite liquidity nziza. So no kuvuga ngo wenda nibyo twapanze kubabwiraho uyu munsi ibihugu bigira muri 6. Nibidukundira turacyari kubikurikirana neza, tuzareba ko twabarebera muri Afrika naho byibuze uburyo tulistinze kugira ngo tuzabashe kwikontrola cyangwa se kwigenzure ngo nk'u Rwanda cyangwa se ababanyi, abarundi, abantu bari muri Kenya, ese diaspora y'abanyarwanda iri hanze, ese byibuze twebwe turi engaged muri forex trading kuri rate ingana gute, kuko ahangaho ni global ku rwego rw'isi yose. Mbere yo gusoza sinabura kubanza kurangira social media zacu kugira ngo ube wadukurikirana ujye umenya amakuru agiye arambuye cyangwa se ajyanye n'ibyo tugenda tuvugaho by'umwihariko ku bijyanye na global financial market. Social media zacu zose dukoresha JB Forex Online. Kumenya amakuru arambuye byisumbuyeho ushobora gusura website yacu ariyo jbforexonline.com ukamenya byinshi birenzeho. Ibyo bidahagije cyangwa se by'akarusho, dufite group ya Telegram buri gihe tuyipininga muri description kugira ngo abantu bashaka gusobanuza cyangwa se kuganira ibyisumbuyeho duhuriye muri group ya Telegram, aho tuganira byimbaza nkusubize, wandika usubizwa, ikibazo udafite usobanuza. Mbibutsa kandi ko muri JB Forex Online ubu ngubu twabazaniye igisubizo ku bantu bagiraga ikibazo cyo kwiga bitewe n'amasaha cyangwa se bitewe naho baherereye. Dufite GMT itandukanye cyangwa se bitewe n'igihe bavira mu kazi. Ubu muri JB Forex Online dushobora kugukurikirana igihe cyose weho wabonera umwanya wo kwiga. Ubu niwe tubwira igihe cyo kwiga, yaba mu gitondo, yaba nimugoroba saa 10 uvuye mu kazi, saa 11, saa 12, saa 2 z'ijoro, yewe na saa 5 z'ijoro, saa 7 z'ijoro. Ubwo ndi kuvuga ku bantu bo hanze muri za Canada, muri za Belgique, usanga dufite amasaha kuri GMT atandukanye. Ibyo bintu nizongere kubabera imbogamizi, twarabikemuye.
ubu ngubu mu gihe ufite ubushake n'ubushobozi bwo kwiga muri JB Forex Online, turagukurikirana igihe cyose weho ubonera umwanya. Get rich or die trying.